Rujira. Horera sinzira, igisimba kitakurya. Uransoma. Sinzira, igisimba. Umwana uvuga gutyo asabaho. Ega Patrick we! Mana yanjye, Patrick! Banagusoma ariko. Ngo no ku munwa. Urere banagusome no ku munwa. Ndagikubita. Twongeye twiriwe, bakunzi ba channel Kasino Official. Mu kiganiro cy'ubushize rero njye natandukanye na Patrick. Bagize iki, Patrick? Twatandukanye bagize ukuntu bagiye bagira basoma bongera. Patrick ari kuntesha umutwe rega. Ariko numva ukuguru kujya niko kumfasha, ukumoso niko nyine kandi gakora none ukarikera kumva sinzi ibintu ndi kumva. Kimwe. Kanumva ko wambaye ibogisi. Wamviriye muri mugongo. Kanumva ko wambaye ibogisi, Patrick. Uzi ko uba usanga ba Diane imbere bikambambara imikato. Kasino Official TV. Official. Ba Diane uba usanga imbere bambariyemo nk'amakabutura gutya imbere. Njyewe ndwana Bakunzi, n'iki? bakunzi banjye, bakunzi ba Wambaye iki? Kasino Official. Ntacyo. Noneho twongeye twiriwe, noneho bazanira abatumirwa banyu. Mu kiganiro cy'ubushize Diane yagize uku nguku, agira uku, abakubise akabizo Patrick. Se koko byaba barabivuga. Aravuga ati: "Dia, kano kantu ntabwo mu kiganiro cy'ubutaha noneho nanjye ntabwo nzabyihanganira, nzagira uko ngerageza nanjye kano kantu nkakwishura." Patrick nongera nabasuhuje, Diane nongera nabasuhuje. Mugire akantu noneho mwongera kakantu k'amatsiko keza, ukuntu ntigakurura mukunda abakunzi banyu bahora babakurikirana bya buri munsi none. Twararanye nabi na Patrick, niyo mpamvu mbona narakaye. Oya, nizera ko mutararanye nabi, akaba mwana nabi. Gahinda we, ryama ntashushe. Patiri, uyu munsi basi sibyo. Iyo mbarire byanze. Agahinda kandi ko mu buriri ntimukagaragaza, siko bimeze se? Reka tugerageze. Diane ariko uzi ko afite ikibibi, iki nicyo bita ikibibi. Nizuminge. Oya! Tuza, njye nta mugabo ninde. Reka. Tuzi. Reka. Uri umugabo se ku maguru yanjye? Byakoze, akangugirira ibanga, akangugirira ibanga. Ngirira ibanga pe. Oya se, oya se, oya se. Utaha nzagishyira ku karubanda. Igiki? Mu minsi iri imbere tuzabona kiri ku mbuga. Patiri, yewe. Iki? Mani, ndashaka ko Diane umumbwira akajambo gato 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 keza, nk'akamasegonda nka 50 cyangwa umunota umwe. Ah, Dia. Katari k'iki, katari k'igisigo cyangwa imitongo. Yego, ijambo rimwe. Yego. Dia. Karame. Nshima Imana iyo yampuje nawe, nkanashima ababyeyi bakwibarutse kubera yuko urimo umutsama pe. Ni nk'umuki? Umutsama. Nubwo ntarawurya ariko mba mbona uko ngiye k'umutsama, uko nkwimajina, mba numva nawe uri nk'umutsama. Uba wifuza kuzashunaho? Oya. Azashunishaho. Hari ubundi baravuga ngo ntanunza ngo na nta nunza y'iki, nta nunza. Nta nunza y'iki se? Nta y'iki? Nta nunza. Icyo ariko ko utangiye kugira ubwoba, uzwi ari gutitira ikiganza. Ndi kumureba, ndi kumureba ya Ntacyo. Ariko reka titire man, ari kureba ukuntu wambaye, ari kureba hasi, njye nkamureba nkavuga ati, Hasi ntabwo naharebye tuyatesha pisi. Ndi kukwibonera, ndi kukureba rwose, njye ndi kumwe nawe none. Narebe hirya rero ubwo. Nta murokore unywa inzoga. Urabuza ngo mbaye inzoga? Umurokore se ninde se, cyangwa inzoga ngani ninde? Hoya, nshatse kuvuga ko nyine uri kumva ubwo ngubwo atari urwego rwanjye pe, ubwo kumva ku mutsama. Ntabwo ari urwego. Ushingiye ku isi, ushatse kuvuga iki? Ariko ibaze ndi kwitsamuza nunza, ndi kwitsamuza nka cya Diane, Bikuru, Ndi kucyitsamuza. Nanjye ndi kubireba nkabona uri kumwitsamaza ngo ati Urumva hari ibintu bitahura, of course. Nawe barangiye. Patrice wenyine nanjye kubireba nkavuga ati So ubwo rero Diane, urabyumva, ntabwo nabyimagina, ahubwo wabinyimaginisha. Ni ukuri, imagine ko ari byo. Do you know what vagina? No. Ni imagine. None se uzi kwimagina vagina? Uzi kwimagina vagina? Ushaka mbabwize ukuri kw'Imana, Pati, izina ry'Imana uzashya, ni imagine. Uzi ijana? 100. Ubu nakwimagina biba vagina nta n'ijana. Mana, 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 nzariguha. Ni uko ndikoresha iki? Oya, nuko ndikoresha iki? Iryo jana nyine nzariguha. Cameraman, ngaho nawe ducira impaka. Ibaze ndi kwimagina vagina nta n'ijana. Uri kwimagina vagina nta n'ijana, ni ikibazo. Yes, so none your vagina ni iya cameraman kubera ko afite amajana, ariko njyewe sha. Cameraman, uramuka ko atariwe twicaranya. Wenyine ndi kuvuga ku rwego rwanjye. Ariko Patrice Ariko akantu ndi kuvuga ukumva atari korata. Oya, ntabwo. Urabona amafaranga ufite, sibyo? Indezi. Wowe wakagombye Ntayo afite. kuyimagina. Jese hari amafaranga uri kumbonana? Ntayo. Uzi ko kamera igura miliyoni na uzi ko iyi shati ntayo idateye n'ipasi? Iyo shati ntabwo iteye ipasi. Ngaho imagine ndi kwimagina vagina nta n'ijana ya toka wewe. Yambarije byanze. Patrice, byanze ko yego wemere byanze cyangwa ukubite amazi yo kunywa kugira ngo noneho ugaruke urundi. Patrice, akira, akira. Waba unkoreye. Banza unywe, Akira, fungura noneho sha. Urumva twumve noneho ibyo ari byo mu gihe. Yambarire kabanze nk'uwo batazaguhumanya. Yego sha. Byanze byanze. Nawe rero Niyambarire. ntunsebye. Uyu munsi mbabarire ntunsebye, ntibyanjye. Ariko byanakwanga. Oya, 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 va, va, va. Tuvuga ngo tuzasomana, ubu se dusomanye? Diya. Nibyo nashakaga rwose. Baravuga ngo Nari mbizi none musomanye se. Baravuga ngo nta munywa udahisha ifuko. Nta Nta mwobo udahisha ifuko. Urakotoye. Baravuga ati nta Nta mwobo udahisha ifuko. Yego. Ariko sha, igufwa se rirarya? Ushatse kuvuga iki, Patrick? Yego, nta mwobo udahisha ifuku. Nyine ni Ariko ifuku ni igisohori. Yabazina ni None se Patrick? Ariko ifu ngewe nikatiye ahandi kuri uyu mwobo. Uri kuri uwo mwobo? Oya, kuri uyu mwobo ho nikatiye ahandi pe. Nk'ubu ngubu Patrick, nk'iyo ureba wicaranye n'umukobwa nk'uwo nguwo asa uko nguko, ufite izo nyanshi, urumva we nko mu nzozi zawe cyangwa nyine wumvaga uzigera kuri level yo kwicarana n'umukobwa umeze nk'uko nguko, ukaba wamutera utuntu tw'utuma? Icyabuze de mpita njye namukoraho de. Ubu nzi. Cyabuze bimwe mu bintu nshima, uri kumva man, mu bintu nshima nyine nabyo birimo, kandi ntabwo wandenganya kuba nabishima nkanabishimira Imana, singo. Ariko si urakurura, ukurura iki? Erega iyo tuva ni kure diya, ibyo rero nyiboneye kanjye ndukora we sha. Araza wimbabazi. Zaga wewe, toka wewe. None wowe hari amafaranga watanze yo kujya muri salon ejo bundi? Diya, witonde wewe, ndi ready buriya no gusina kugira ngo tuzavange utuntu tw'udutungo. Ariko buriya njye reka nkubaze, dusibye ko hano reka tureke, sibyo, tureke ibintu by'ibiganiro cyangwa ibya blague. Patrick boyfriend we, muri wo mubona gute? Uba wumva byibuze nyine Atarimo burake. Atarimo burake. Aje ari sérieux akavuga ati Diane, wese gukubeshya, ndumva nakora buri kimwe cyose kugira ngo mbane nawe cyangwa numve ko ubuzima bwanjye bwarangirira mu biganza byawe, wamusubiza ngo iki? Ndi seri. Tubizi ukuri. Bivuga undeba ariko, Byagorana. Oya, bivuga undebera kuri kure. Byagorana. Tell me why. Uzi, buriya hari ikintu kimwe umuntu nyine arebaho, sibyo? Ashobora kubivuga ari sérieux ku myaka ye no ku myaka yanjye, ariko ntabwo byakunda kubera ko bahita bavuga ati: "Diane nafashe ku ngufu." Uzi ko turi kugendana mu nzira, murumva? Kudugu turebere. Ni umwana wanjye, ni umwana. Yerekana iyo nyiri mama. Patrick, Patrick, wari ukoze ibara. None bizaze ngo ndi umwana. Akanyonyo ngo mama. None ariko reka nkubwire, nawe birebe nyine, sibyo? Wenda ni inshuti yanjye, ni iki, akenshi duhuzwa n'akazi, kandi akazi ngiye murimo na Patrick mba numva nishimye, sibyo? Ariko nyine hajemo ibintu by'amapenzi, ntabwo byakunda. Ntabwo mwapezanya, ntabwo byashoboka. Wapi, maze na mukuru we ntitwakundana, mubaze. Uzi ko Nyiramugora. usanga umuruta, wowe umuruta. Mukuru we, ahubwo waba warakoze nk'abo bagabo najyaga mbona, hajya abagabo Ba gapigima. Bamwe bari batatu, bamwe bari batatu. Hajya bavuga kandi bavugaga mu gace kamwe, si Burera ra? Ni abiwanyu b'abagabo batatu, Peter na Paul. Peter na Paul. Kandi Peter na Paul ari umuntu umwe. Warebaga umuto ukamubura, ukaba munini ukamubura. Nyine we wenda murutaho, ariko nyine ni bato, nyine baracyari abantu kabisa. None se byareka twizanye ko none se Patrick urabona ari umwana, usibye ko ariko akunda nyine nk'abajene nk'ako tuba twifite amagara mato. Ni umwana. Atagaragara. Bro. Oya. Ni umwana. Ntabwo ari umwana. Uzi ko ushobora gusanga amurusha nk'imyaka nk'10. Oya, byagenda nabigura nkashobora n'amafaranga sanze umunsi. Imyaka ingahe? Buriya wowe nyine oya. Dia Harimo imyaka ingahe? Akantu mushyizemo ntabwo ari keza. Hari ukuntu nyine wigirira ibanga, ubwo se mvuga imyaka wumve naragumiwe shava muri ayo. Njyewe ntureba abantu bari kureba kino kiganiro cyangwa bari kugikurikirana, njye nibandika muri comment bakavuga ati: "Diane urusha imyaka 10 Patrick." Mubaze imyaka murusha. Oya, buretse. Hey. Njye nzabyumvise nkana mbyemere hano imbere ya kamera, ntago ndaca ku ruhande, njye nzayaguha. Oya nyine, Patrick yambwiye murusha imyaka 7, ubwo si iyo myaka si myinshi? Ubundi se reka nkubaze, Dia. Imyaka 7 Ubundi ni hari myinshi. ikintu uyu mukobwa atazi. Dia, ubugabo ni iki? Oh, kuri njyewe rero. Buretse, ubugabo ni iki? Kubita nawe, kubitaho n'agatama n'akanwa, kubita Kubita n'akanwa. N'akabizu. Dia, ubugabo ni iki? Njyewe ubugabo, ubugabo bw'umuntu nyine, sibyo? Kubahiriza inshingano ze, nta kindi. Nta kindi kuri njye. Okay, none Dia, kube uburareba kubura ntabonye kuzubahiriza? Yego, kuzubahiriza we. Yeee, Patrick bararikunyujijemwo. Ni oya, ntabwo nsobanura. Dia, urareba ukabona ntamenye urareba ukabona nta kuzubahiriza Mu inshingano. nshingano. Ubundi izo nshingano ni izihe? Namaze tubwire, izo nshingano ni izihe? Hari inshingano ngari kuvuga ngo utabasha kubahiriza. Izo nshingano ni izihe? What are them? Hari inshinga, ariko imwe muri zo ni imwe yagoranye. Yego Dia, nayo nayindi. Yarabeshye, uri imwe muri zo nayivuze. Njye namaze kubyumva kare. Ariko nawe ako Patro, wowe urabona wazubahiriza zose? Ariko Dia, kamubwiza ukuri, kuri wowe nashinga ya mano, nkayashinga ntambaye kimono, weho uzanyemerera utavuga ngo no, mbikubwiriye hano. Patri, ndivumbuye, tumarane ukwezi mu nzu njye nawe, izo nshingano mu cyumweru kimwe ndaza mbwire. Muri ruhe rwego? Tumarane nanjye nawe mu ruhe rwego? Ubundi ikintu abanyamahanga barusha abantu bo mu Rwanda ni kimwe pe, muri Afurika, urumva mwana ubana n'umuntu, mukora ubukwe n'umuntu mumaze nk'imyaka nk'2 cyangwa umwaka mwiganaho, sibyo? Mubana mu nzu. Nanjye rero nimba izo nshingano zisoboye, aba umva. Munararana? Turajya turarana, tubyuke buri wese ajye mu kazi, sibyo? Nk'umugabo, inshingano z'umugabo urazizi. Ubwo Ziriya nzizi na baramare ntabwo se bagatangira ubwo kuvuga. Ibintu byo kongera kwifotoza, Bagushuke ntabwo agiye kujya muri stage. Ntabwo impamvu Agiye marayika kujya muri stage, urumva izo stage zose uko ari guhesha akazi se. Yego. Wowe nimbona ari byo ndagira uko. Reka nkorohereze iminsi 2. Ariko dia Iminsi 2. Oya, ariko akantu ko kuvuga ngo mbe nangire inshingano zanjye ngo nzishyire mu bikorwa, wowe ubwe wakuyemo. Oya, ntacyo. N'ubundi sima niba kugira ngo ntamika ntabwo ndi umwana, sibyo? Ubwo nyine. Ariko ubwo Watangira kunzanaho ngo mpahe. Guhaha n'ubundi se si tuba turya? Ubu se wabyuka ukajya ibyo nahashye se? Oya se. Hoya, kubera ko oya, Patrick aho yabaga arahaha, nanjye Diane ndahaha, sibyo? Nk'uko yahahaga ibyo azajya abihaha n'ubundi, aze ateke, nanjye mpahe nze nteke, urumva? Ndahaha iby'umwe nawe bya babiri. Oya, njye ntuzampahira. Yagoranye. Ubwo urumva atari byo bita gusaza imburagihe. Watangiye uvuga ngo uranduta. Ndakuruta. None ubu nawe nyine ihesha agaciro umwana aguhahire koko di. Njye navuze wowe uzihahira, azihahira nk'uko yahahaga muri geto ye, nanjye nihahire nk'uko nahahaga muri geto yanjye. None se sibyo? ubwo muzaha kabiri. Ibyo ngibyo ntabwo turi kubikontaho kuko yaza ngo ntabwo ashaka guhita afata inshingano, sibyo? Ariko mu buriri tuzajya turyamana. Adi, uri kureba ukuntu natese ukabona nahaha kubera ureba ukuntu natese. Nawe nabirebye niko birera. Ubu uyu mugabo ahakwe. Ntabwo wanshobora, Patrick, ntabwo byavamo pe, ntitukabeshye. Hari ikintu bita gender balance. Wabona gukomye. Hari ikintu bita gender balance, uri kumva? Gender balance ni iki mu Kinyarwanda? Gender balance ni iki? Ni uburinganire, uri kumva? Yes. So rero nimba njyewe ntagushobora, uri kumva, ntabwo ari ngombwa ko ari njye ugushobora nawe. Nawe nagushobora. Nawe wanshobora. Rero ibyo Ahubwo nshobora wenda nkunanire nyirerera. Ndera. Uri tayari? Ndera diya. Uri tayari? Ndera. Uri tayari? Ndera, ahubwo nangiye kurira. Ndera diya wamuza. Rero umwana Diane, rero umwana Pati akurere. Patrick rero azankoresha amabara. Njyewe ntabwo imbere ya Diane ndi umugabo, please mutanyumva nabi. Diane ubwo yavuze ko ndi umwana. Noneho Diya, can you rera me? I rera you. Diya, ko ndikurira n'umuzi. Ndaguhoza mu kanya, ndaguha Diya. akabono. Nshaka urubizu. Rubizo rurera abana koko? He? Aguha akanyonyo. Naze buri muntu wese, buri mwana azagira Ni rito mani. Buri mwana wese azagira uko agira. Rata, buri mwana wese agira uko arerwa. Horera sinzira, igisimba kita kurya. Uransoma. Sinzira, igisimba kurya po. Umwana uvuga gutyo sabaho. Ega Patrick we! Mana yanjye, Patrick. Banagusoma ariko. Ngo no ku munwa. Urere banagusome no ku munwa. Ndagikubita. Uyu murezi bamwirukana. Ndumva ahubwo numva batakurera cyangwa ahubwo bagusome basi. Musomero ujye. Ndabyanze. None se ubwo warera umwana ukanamusoma? Kurera kwawe ndagukemanga. Ntaribi. Ntacyo bigutwaye, Diya. Ntacyo. Mana we. Ase ubundi turi sérieux, ba sérieux, sibyo? Mube. Ba sérieux, Diya. Mube sérieux turebe ubu. Biri sérieux, ntabwo ndavamo umuntu w'umugabo. Kuri njye hoya. Yagute njye? Kuko se Njye ntabwo ndi kubyumva kuri wowe gute? Mana, hari ukuntu umuntu aba abibona, sibyo se? Buriya mfite goût yanjye. Diya, bisubiremo, ntabwo naba umugabo. Kuri wabawe, ariko kuri njye hoya. Diya, utubizu twose wampaye ni utw'uburyarya. Ni utwo guha umwana. Yesu, umwana ubundi iyo agiye ku ishuri kubita akabizu. Kubera iki ubundi navamo umugabo kuri wewe? Kuri njyewe nyine sha Patri, hoya. Ase ubwo ntabyo wumva? Nyine sobanura, ndi kugusobanuza ngo ntabyo numva. Kubera iki kuri wewe ntavamo umugabo? Umva yewe, urabizi nawe. Yewe, nanjye nkeneye ubwo busobanuro numva impamvu. Kuri wowe utamuviramo Rwose umugabo. Pati, mbabarira umbwire. Mpamagara, mpamagara, mpamagara. Pati. Ye, kubera iki navamo umugabo kuri Uracya we? umwe umugabo yitaba ye, icyo ni icya mbere. Hoya, uko umugore umutwaye nawe, uko umugore agutwaye nawe niko umutwara. Icyo ni icya mbere. Urumva akambere ka kigabo natagakoze akavamo umugabo. Diya, twakomeje. Twagiye. Diya, nsaba yo guhaha. Pati. Nawe urakora. Nubwo nari ngiye kukubwiraga amafaranga yo guhaha, ni hahandi uzajya wumva akubwira: "Baby, bite?" "Ni sawa, amakuru ni meza." "Si baby, ko mu gitondo wagiye nta mafaranga yo guhaha usize?" Wowe harya ntabwo ukora? Ngaho ibaze. Yes, icyo nicyo bita umugabo, Igitsure cy'umugabo, umugabo nyamugabo. None se ubwo nakwaka njyewe nyafite? Eh? Icyiza ni uko ntayo nzakwaka wa. Eh, ubwo nyine nabizanye kurabizi rero ko bizaba, ariko nzakubera umugabo, urabeshya. Njye ndabona Yari gukonfirima ko ntayazanyaka. Diya, uzanyaka ubundi muri wowe rwego ntari umugabo wawe. Patrick, mvaho. Erega nabivuze kare ngo guhakana kwawe ni ukwikiriza. Ubu Diane ubu yansiriye, ubu ntabwo ari hano. Diane. Patrick aranzonga, nawe uri kumufasha, sawa. None. Roma muzi ngo biranshimisha. Ngaho gira agatama nk'ak'iminota 2 watarafata. Ngo mwami Imana, uwo mutoma nawukura. Niyo wandirimbira, ndirimbira. Naririmba iyihe? Curangira. Mbesha nubwo uko bikora. Ko nshingura umutima, mfite chéri w'umutiktoka, toka tiktoka, ndumva yumva marumba rumba rumba, je romantique, chéri w'umutiktoka, talkative, toka. Biragoye kwinjiramo akantu Diane kari kugira ku kantu ka toka kakawibandaho sha. Ndiyo toka toka we. Umusore ngo toka. Yego Diya. Ariko mana, ako karirimbo kariya kanyibutse ngo ukubite story. Patiri, ejo bundi nagiye muri shoot ahantu, urumva barambwira ati: "Higa amarira." Ndavuga ati: "Reka medite." Hari ukuntu ugiye medita nkahita nyabona. Nkifunga amaso gutyo, bose bacecetse, ngiye kumva numva mu matwi yanjye hajemo iyo ndirimbo ngo mfite chéri w'umutiktoka. Ndababwira ati: "Rega muzi ibintu ndi kwiyumvira, ndi kumva chéri w'umutiktoka mu matwi yanjye." Barasetse. Iyo ndirimbo umunsi wose niriwe numva indi mu matwi pe. Yakoze umutiktoka toka toka. Toka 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 wowe. Diya, none kuyintura ukagera kuri toka kakavuga inshuro nyinshi, none ari kuririmba areba hari yagera kuri toka akaba aribwa ndeba. Ugahita kureba. Ngo toka toka toka. Toka tiktoka. Mfite chéri w'umutikitoka. Toka. Yani toka toka toka. Diya, ntura indi, ntura indi. Ndagukunda rimwe na rimwe. Uri Mbura kuririmbira nde? amagambo mbivugamo. Simi. Oya se. Numva naguhera. Nawe ntabwo. Nta mugore mfite we yabareba. Ndagukunda rimwe na rimwe, mbura amagambo mbivugamo. Ati ba romantique, ariko nawe ujya romantique. Nkumva naguhobera gusa ngatuza, nze wanjye, rubavu rwanjye. Ubundi iyo ukundana Oya, n'umurara n'umushumba ntukabishidikanye. muri mu gitaramo bakavugiriza. Kuko ndagukunda. Sajya reka umwongera hata. Nk'ubu Ubaye kandi kubibona ubaye sérieux, ubaye romantique. Ngere kuba mfite ijwi ryo kuririmba ribi, iri jwi ari irintunga. Cyakora muri Kigali najya mbwirirwa nkanaburara. Yirirwa. Nabwirirwa nkaburara. Diya, none kubera icyo uri kuvuga ngo none uri kunshinja iki, niba uzi neza yuko nawe uri kubyivugira ko utaririmba neza? Uri kumva ukandirimbira ukagira amahirwe nkakwitegereza mu maso, urumva ntagukunda? Ndeba mu maso, umbwire ijambo rimwe tugenda. Eh? Ndeba mu maso. Murebe mu maso, ndi kubonamo urwana sha rufite urutwe. Koma koma. Ubu urutwe rwanjye rungana utyo, ongera uyazore. Ese we, utunyana ni gutya tureba? Ubu urabona ndi mu ruhongore? Ya, uri kureba nk'agaka ariko kakanyana. Yeah. Rwose ubu Patrick wandebye ukavuga wowe. Ariko reka nkore kuri udutomo nopfeshe Karangwa. Karangwa we, urabyumva? Karangwa muri comment kukanoze ukavugaho, uze ukavugaho rwose ku bantu bafashe. Ubundi abantu nibatubwire ba Karangwa bo mu gace ko baba bameze bate. Ngewe Karangwa nzi umusore mwiza, muremure, urumva, afite icyanwa, yogosha ordinaire isanzwe, noneho arahumura bro. Ndavugira. Njye Karangwa nzi. Boyfriend aranuka ko. Boyfriend wuhe? Turi kuvuga kuri ba Karangwa, ntitugera kuri ba boyfriend turavuga. Njye Karangwa nzi ni umukire wo ku cyaro, abantu bose niho bagura amasaka. Arahunika muri make. Afite stock, afite dépôt y'amasaka. Ariko Sérieux? Oya nawe. Ariko njyewe asha ntabwo byaba bijyanye pe, Kazungu na Gakara. Nta kuntu uyu munsi. Iki? Ubwo zirashaje. Urabona se runo ntarukubise kuri firigo rutageze? Ese zivaho? Oya, wowe se izawe iyo uziciye ntizigira? Nyine izi ngizi Ni izanjye. Izi zirabaduka. Oya, ni izanjye. Nyine zivaho gute? Iyo uziciye. Izi barazica? Barazica nyine. Ese ni naturel? Noneho jya njyewe ikiganiro cya mbere cyashize twashoze ari akantu Patrick akubwiye k'ubwenge, ariko funga kamera numva ntabishaka. Ndavuga ati kano kantu kuri part 2 cyangwa part 3 tuzashaka ubundi buryo nawe tuzarangiza nkubwiye akantu azajya ahora aryama avuga ati akazi kano kantu Diane yambwiye kazajya kahora kanyura ku mutima. Gira akantu mubwira. Yambwiye iki se? Gira akantu mubwira tujya dusoza ikiganiro, tujye dufunga. Noneho Diane, noneho bimbwiye. Reka mbikubwire. Nifubitse none nese nusetse. Rwose. Twawe ube wantwaye. Patrick. Yo. Kiraragora Patrick. Umwana w'inyamijosi bro. Njye ntabwo nongera kuvuga. Gira akantu mugenera. Ndagukunda kandi ndakwishimira. By'akarusho nkishimira iyo nabyutse mfite gahunda yo gukora, nkakorana nawe. Si uburyarya cyangwa se si iki, ariko nyine ayikunda iyo. Iyo ukundi nkorera akajisite kamwe kabishimangira. Ega imisatsi yanjye banayitwereka nkagukorera. Mwa. Ese nawe nta musore? Wasenya gusoma igitabo, wasoma iki? Nari ngize ngo ndi kurota, bwakeye ryari? Ugendere twitarasirize, njye na Patrick dufite ahantu tugiye ubu.